Nongiye kwasusa cyane mwese mukurikira bese mbere Rwanda TV. Dutangiye season ya 9 episode ya 2 mu isomo ryacu ryo kwiga kudoda. Aho turi kwiga kudoda iyi modeli iri kureba hano. Wayibonye no modeli, iyi modeli tugiye kuyikora tuyiteranye neza kantu ko kandi. Twatangiye episode ya mbere tuyikata mu rayo monokono kwa Rica Steno Ribaya byose twarabikase. Ubu none tugiye kuyiteranya nyine tuyihuza huze neza ku buryo iri buze kurangira imeze neza nka gutya. Nkuko mwabibonye wabonye ko ari kino gitenge twakoresheje dukata. Kandi urabona ko iriba riruzuye rero tugiye kuriteranya ku buryo na buri buribone rimeze gutya akano ko kandi neza. Kumbira ngo nivuye Smith Rwanda TV wowe turakora subscribe wayikora kandi wowe ubonye ino somo ryanjye ufungiye nk'ino video bwa mbere menya ko hari episode ya mbere aho kwiza ukuntu bakati uyu modeli ubu rero tugiye kuriteranya duteranye neza akano ko kandi. Kumbira ati komeza nkurikirane kugira ngo utaza kuza gucika n'ikintu na kimwe kandi wihangane kubera kuri somo ryatinze ariko na akabazo gato kawe kabayeho ubu ubu buri gitondo nzajya mbahereza episode ebyiri ebyiri rero reka dutangire nta gutinda twagarukiye hano. Twari tumaze gukata bino bibabi cyangwa se ibigufuri niko twabyita biterwa n'uko wenda icyakubangamira icyo ubona cyakorohera nicyo wakoresha. Ushobora kubyita ngo ni ibibabi umuntu akora akagenda bisobekeranya cyangwa se ukabyita ngo no wenda kuko ari imoderi y'ikigufuri wenda umuntu ashobora kuvuga ngo ni utugufu. Tuguhaye ikaze kuri Press Media Rwanda TV dukora ibintu byinshi byiza kandi bitandukanye turasifura bebroke amariba ya modeli zose kandi zigezweho si byo gusa namukaza turakora n'imyenda y'abagabo n'imyenda y'ubudodo kandi ikindi tunigisha online modeli zose. Mwambwira ati ngo hano kuri Press Media Rwanda TV ukore subscribe ubone byinshi byiza kandi bigezweho. Turabakunda cyane kuri cyangwa ibigufuri ntawamenye biterwa nuko ushaka kubivuga. Rero reka rero duteranye icyambere tugiye guheraho mbere y'ibindi byose tugiye kubanza kudubura. Kudubura murabizi ubundi nakabaye mbitarukanye tubisubiremo ariko kubera ko mwansabye yuko kwiga umwenda tugakora buri kantu kose akantu ko kandi nibyo bibafasha. Nibyo mukunda cyane kurusha kwiga umwenda ugasanga hari ibyo dutarutse ngo bino twarabyize cyane cyane ko hari abantu baba baza kwiga nka gutya ugasanga ntabwo twatangiranye akomereje aho tugeze. Wenda nkaba nakubwira tujya gutangira bitewe n'ukuntu aho tugeze ubona ariho ushaka cyane ntuhite kujya kuhatangirira kandi nagira ibyo ntaruka nakubwira tujya kubishaka mu byo twatangiriyeho wenda bikaba byakugora. Niyo mpamvu rero tugenda kwiga akantu ku kandi neza. Reka rero mbaze hano mbereke ni ukuvuga ngo hari ibitenge bifite ibipapuro urabona ko hari ibipapuro iyo umuntu akata nyine urakata ntabwo wahita ubikura ni ibipapuro biba bikomeye iyo ugikuyeho gutya gisigaye icyo bita ngo nshaka kucyita ngo amakashi cyangwa amazizi biterwa n'ukuntu mubivuga ariko biriya iyo bisizeho biba ari ikibazo kuko bituma igitenge cyandura. Rero ikintu ukora ufata peteroli iyi ni peteroli irimo hano ushobora gufata agacupa ugatobora aha ngaha hariho udutoboro nka tunganye nka tubiri cyangwa dutatu dore iyi ni peteroli. Ikintu ukora hari abantu bavuga ngo bino bipapuro ushobora kubikuzaho ipasi ushobora kubikuzaho iyo peteroli wenda n'ibindi bigiye bitandukanye ariko ufata agapeteroli gake ugashyira mu gacupa ugenda ushyiraho udutonyanga kuriya urabona ko ntago ari nyinshi si ngombwa kurundaho peteroli nyinshi wenda umeze nk'umuntu ushaka kugira ngo igitambaro cyose gitohe ahubwo ushyiraho agapeteroli karinganiye urangiza ukamera nk'uri kubifura nyine ugasa n'ubifata kuriya nyine kuriya ndimo ndabikora kugira ngo peteroli ikwirakwire ahantu hari kiriya gipapuro. Kiriya gipapuro kiba kiriho nicyo mba ngira ngo gifarikweho na peteroli dore iyo ugiye kugikura gihita kivaho nta bindi bintu byo kuvuga ngo cyamatiriyeho ngo gisetseho ngo bya bindi ngo by'amakashi cyangwa amazizi mujya mubona biranye bifatira ku mwenda cyangwa ukizinga reka tubyite ikizinga rero tubyumvikana neza ni ukuvuga ngo hari umwenda ugura bitewe n'ibara ryawo wenda iyo nguyu ufite amabara agiye atakandura cyane gutyo gusa noneho haba hari nk'igipapuro kuriya ukagikuraho abantu benshi bagiye babikora iyo ugikuyeho ugatanga umwenda ukawohereza nk'umukiriya cyangwa se nimba ari uwawe kwa kundi hari biriya bintu twakwita ngo ni ahita hasigaraho ikizinga. Ikizinga ni nka kuriya nyine ubusanga wenda nimba ari amakashi cyangwa ari amasizi byasigayeho urabona hano iyo usize agapeteroli bihita bivaho kandi n'ibyo ngibyo bimatiraho nta bisigaraho. Rero nizere ko nawe utazongera gukora ikosa nimba ari rikoraga kandi nimba ari usanzwe ubizi wenda hari ubundi buryo wajya gukoresha hari abakoresha ipasi dore n'aka ngaka nako dore agapeteroli gato gusa uvanga ipeteroli gutya ihita yuma nta kibazo peteroli nta kintu itwara umwenda bihita bivaho neza kandi umwenda ugasigara umeze neza. Nizere ko nimba wakoraga rino kosa bitazongera kuko baho niyo mpamvu reka tuzaba tureba akantu ku kandi neza.
yabantu menshi mwaranshimiye kuri episode ya mbere nakoze mwaranayikurikiranye cyane. Reka dukore rero nande ma episode yose kandi wirinde gutaruka kugira ngo ubashe kubona neza uko iyi modeli ikorwa kantu ko kandi. Kandi nkubwira ati nawe uzi kudobura uvuga ati wendaye kudobura sinakirwa nyireba, jya umenya ko hari ibintu byinshi tuvugiramo byakugirira umumaro cyangwa se byagufasha. Iyi niyo mpamvu ugomba kuyikurikirana kubera ko ntabwo ubuzi ngo wenda nkugire reba nk'ubu ngubu nk'umuntu yisabivana amavuga ati buriya ni ukudubura. Nkugira inama yo kuntu twakuraho cyo igipapuro ku mwenda mu gihe cyose ugikuraho ukabona hasigayeho biriya bintu bituma umwenda wandura. Rigaba ari n'imyenda y'imyeru. Dore ibi ni ibice bigeze iriba twara bikase mwarabibonye, utu ni utuboko tuzajyaho ziriya modeli ziriho hasi. Biriya bice bindi ni ibice by'iriba, igice igipande cy'imbere n'ibipande bibiri by'inyuma. Niyo mpamvu ugomba gukurikirana akantu ku kandi kandi neza. Rega nanjye manembeye kuvuga ati reka dukore wenda nk'isomo buri kantu kose ngafatira amashusho yako kugira ngo wuze kuza kubasha kubibona. Rero kudobura tugiye kudobuza papurine. Igitenge hano rero umuntu aba yateganyije cyo gukata mu iribaya cyashize, rero iyo cyashize dukoresha papurine. Papurine ziba zihari, abantu mujya mumbaza ngo se papurine vizere umuntu yabigurira he? Ku masoko ahantu baba bacuruza ibikoresho by'ubudozi cyangwa se by'abatayeri. Ni ukuvuga ngo ahantu mu batayeri, ahantu hose usanga habakorera abatayeri, akenshi uba usanga hataba habura ahantu hegereye aho ngaho hafi gato bacuruza ibintu by'ibikoresho. Cyangwa se habagiye hatandukanye, kimwe n'uko wanajyaho ugasanga hari ibihari n'ibidahari. Ariko ntiwabibura, ibikoresho byose biri kubona hano mu bintu by'ubutayeri biba bihari. Ahantu bacuruza ibikoresho by'ubutayeri biba bihari. Keretse iriba rimwe nigeze kubakorera umunsi umwe ry'agasinga. Kariya gasinga niko ushaka kujya gushaka ntuhita ukabona, ariko ujya ahantu bacuruza ibintu by'imigozi urakabona. Kuko kariya gasinga nigeze gukora ni agasinga kariya banikaho imyenda, kariya mu rugo ugira gutya ukabona umwanditseho imyenda. Ni ukuvuga ngo haba hari paseri ntoya ufata ugakoresha. Hari n'abakoreshaga imigozi ya televiziyo ukagenda uyikata nyine mu duce, nabwo birashoboka biterwa n'icyo ushaka. Rero nta mpamvu yo kubura ibikoresho ku buryo wagira ikibazo cyo kuvanga ikigucu ndagikuraho ngo ntacyo nabona. Rero tugiye kudubura. Kudubura rero tugiye kugira aho dufunga n'aho tudafunga. Ubu nakubaza ngo turafunga he tureke hehe? Wenda ntabwo uri umunsi bise ngo mpite mbyumva, ariko gerageza basi mu gihe ntarabikora nawe umbwire. Ukurikije iyi modeli yacu ukuntu imeze, iyi modeli yacu ni iribaya rifite biriya bintu bijya ku ijosi no ku maboko. Tugiye kudubura, turafunga he tureke he? Ese turomeka cyangwa ntirikomeka? Ntabwo turi buze komeka virizorine, kubera ko aho rwakabaye rukomeka ngo hakomere ku ijosi haragira amadeli, kandi iriya modeli nawe ubwayo irakomeye. Si ngombwa kwirirwa rukomeka rero. Ikiri ku iriba nyine ijosi riba risigara rigaragara rikaba rishaka kugororoka, ariko biriya amadeli yonyine iraza kuza kurigorora. Rero tugiye gufunga he? Narakubwiye ngo ahantu hajya amadeli ntabwo tuhafunga. Ahantu hose hafite icyo hajya ntabwo tuhafunga, ahubwo ahantu hatari buze kugira icyo hajya niho turi bufunge. Urugero hano tugiye gufunga hano ku ruhande. Nubwo ati iyo tugiye kudubura dufata ubwiza bw'igitenge tukaburibanisha na papurine. Papurine ntabwo igira ubwiza n'ububi. Iki gitambaro turi kudoza cy'umukara ntabwo kigira ubwiza n'ububi. Wamara kubirebanisha urabona ko kuri kino gitenge hariho akaraka X turi kurebaho hariya. Ni ukuvuga ngo ni ku bubi. Iyo ukata ugashyiraho ukagashyira ahantu ku bubi, kuko usanga n'ibitambaro biba bifite ubwiza n'uwo bari kutapfa kubimenya. Rero iyo ukata urabicunga ukagenda dushyiraho turiya tuntu kudukuba kugira ngo umenye ububi ni ubuhe. Rero turafunga ku mpande dufunge no hasi. Kireki ni igipande cy'imbere, turakirambika kuri papurine neza. Dufunge ku mpande zombi, dufunge no hasi. Hasi turahafunga kubera ko nta kintu kijyaho. Bino bintu byitondere kubera ko iyo hari bujyeho modeli cyangwa se urugero nimba ari iribaya ugasanga hajya hovura hasi. Hasi turashyira hovura. Icyo gihe hasi ntabwo hafunga kubera ko ufite modeli uri buze kuhashira. Ariko igihe cyose nta modeli iri buhajye nk'iri ribaya hasi nta kintu kiri bujyeho, icyo gihe turahafunga. Ngaho rero mbwira ku bice byo hejuru uvuga ati turafunga he ntabwo turi bufunge he? Gerageza basi ubitekereze mu gihe nubisubiza ntabwo ndi bubyumve, kubera ko ntabwo turi kumwe ngo uhite unsubiza mbimenye ntarabivuga. Ahubwo gerageza basi nawe wimajine uvuga ati ku ijosi turafunga he tureke he? Nk'umuntu nyine umenyereye bino bintu byo kudoda, nk'umuntu tugeranye kuri sizoni ya cyenda, ko aratageranye kuri sizoni ya mbere, uba ugomba kuba ubizi nyine nk'umuntu. Kandi nabwo nimba binakunaniye ntucike intege. Yee, ntabwo ibintu byose bizira rimwe. Ese bagenda ngusobanurira ko ngusobanura nawe ari kugenda ubyumva ntabwo byose byahita bizira rimwe. Rero nakubwiye ngo ku ijosi ntabwo turi buhafunge kubera ko harajyaho umudeli. Nimba ariko warutekereje ntisawa, cyangwa se nimba atari nako ntucike intege.
ntucike intege kubera ko ntago babivuze kugira ngo guce intege wowe binaniye, ahubwo mba ngira ngo basi ngerageze ngo inkaka zawe gatoya nawe utekereze ushyire mu gaciro, kuko ntuburi bubisubize ngo ubimbwire imite byumva kiri kubisubira muri comment. Kandi muri comment sinamenya ngo wabyandite ryari n'ubundi sovati wenda nabyanditse yayo ubonye kugira ngo wenda ahita anyereka ko arimo arabimenya neza. Kandi ikindi iyindi nama nakugira, ntukazajya ugerageza kugira kuzibiranya udukosa ngo ntago tugaragara. Urugero, nimba ukoze umwenda ukore neza, nimba ubonye hari ahantu hari akadefu gakosore, ibintu byo kuvuga ngo bino reka mbihishemo hano ntabwo bigaragara, ibyo ubundi byatuma ngiye mambura umwenda ngo ngiye kubisubiramo. Icyo gihe uba watangiye kubyica, nimba uzi ko nanabikora umenye neza ko ntago uri umuntu ukora ibintu byose neza ku murongo. Kubera ko hari ibintu ugiye duhisha nubwo abantu batabimenya ariko biba bihari. Jya ugerageza nimba ari agakosa ugakosore, nimba ari ahantu havutseho ikibazo gikuremo kugira ngo bigende neza. Ipapuro ni yacu nini, ni uvuga ngo tumaze gufunga ziriya mpande zombi zo ku ruhande duhita tujya no gufunga hasi. Oya, hasi nako twahafunze. Mwaduri ngaho twafunze, iyo urangije byose rero urakata. Ku bantu mba mukeneye kumvugisha nimero yanjye ya WhatsApp itambuka aho ngaho cyane, ntuzajya uyibona hasi ushobora kuyandika. Kandi wowe ukurikirana amasomo yanjye, nimba utaranyandikira kuri WhatsApp ngo ushyire muri group, umenye ngo uba uri guhomba cyane. Kubera ko nk'izi videwo zose mba nkora ndeba nk'ubu ngubu iri somo, nimba warikurikiranye neza muri iyi minota ndasohoye, nabanje gutangaza ko ndibuze kuza kurisohora bukeyeho gato, kuko mwari mumenyereye yuko nsohora amasomo mu masaha 12 gutyo, kugira ngo nyine ubyuka mu gitondo abone ko isomo ryasohotse igihe cyose aza kubonera umwanya arikurikirana. Hari n'ubona umwanya muri iki gitondo agahita arikurikirana, biterwa n'amasaha umuntu abonera umwanya. Rero mpita ko mvuga ati wenda mwihangane ku kabazo runaka kabayeho, isomo riraza gusohoka isaha izi n'izi, nk'iyi episode natangaje kuri busohoke saa 5 n'iminota 30. Kubera iki? Impamvu zibayeho. Ariko niyo mpamvu mvuga ati groupe buriya ni ingirakamaro, kubera ko ikintu cyose niyo yaba ari ikintu usohoye gihita kibanza kigacamo. Nyandikira kuri WhatsApp ngo ushyire muri group, unyandikire umbwire gusa ngo shyira muri group nanjye. Nta bindi bintu bindi biza by'akavuyo kuri ubona ngo ibintu by'ubudozi ngo hajemo ibindi bintu bidafite aho bihuriye n'ibyo tuba turi gukora. Oya, group ni iyicano yonyine hacanga ibintu bijyanye n'ubudozi gusa, keretse ya wenda hageze nk'uwundi mwuga wundi wenda kwigaho hano bikagaragara ko turi kuwiga naho ukaba wacamo. Ariko nta bindi bintu by'akavuyo biba birimo, nta biganiro byinshi bibamo ku buryo wavuga ahita amamesaje menshi akuzuriza telefone. Ni ukuvuga ngo ushobora no kubona linki ebyiri ebyiri za buri munsi zisohoka muri gurupe zonyine. Semesi ubwo yamenye kuvuga ngo abantu baraganira, akenshi mba narabihagaritse kugira ngo ngabanye bya bintu abantu bashobora kugira gutya bagashyiramo biterekeranye n'ibyo tuba dukora cyangwa se gurupe, ugasanga wenda nk'umuntu asetsemo wenda wenda nk'ibintu wenda biterekeranye wenda urugero wenda asetsemo nka komedi, kandi komedi ntaho zihuriye n'ibyo turi gukora, wenda turi kwiga, wenda abantu biteguye yuko bagiye babonye mesaje wenda baravuze ati ko byamera kose hari agasomo gasohotse bajya kureba ugasanga ntaho bihuriye, icyo gihe abantu birabavanga. Niyo mpamvu akenshi nyine gurupe iba ari gurupe yihariye mu kintu runaka. Urabona ko tumaze gukata ahantu hose, dore ni gutya rero igipande cy'imbere turakirangije. Turakirangije tugiye kudubura igipande cy'inyuma. Nkubwira ngo turaza kudubura igipande cy'imbere, tudubure n'igipande cy'inyuma. Kwanza ibipande by'inyuma ni bibiri. Turadubura igipande cy'inyuma cy'uruhande rumwe n'icyo ku rundi ruhande. Tuze kuza guhindukira ngo tudubure amaboko. Si ibyo gusa. Na biriya bigufuri cyangwa se turiya tuntu wabonye ari kwa kasi natwo turaza kutudubura. Narakubwiye ati nimba dukase utuntu 24, tubiri tubiri turaza kuba dufatikanyije. Rero ni ukuvuga ngo hasa kuvamo 12. Hari impande turi buze gufunga, hari izo tutari bufunge, hari ukuntu turi buze kwiga ukuntu baduhindura, ntabwo urabibona, ugomba kuza kubimenya. Turaza kwiga ukuntu baducomeka ku iribaya, turaza umva hano tugiye gukora buri kantu kose, ku buryo riyareba ukuntu waribonye ryuzuye. Na biriya bipesu biriho wabonye biriho nubwo atari bipesu bisanzwe, ndagusobanura nitubigeraho kandi ndanabitera ubukorera. Wenda nyine ni mu maepisode azajya agenda aza, ni ukuvuga ngo mujya hano rero ngiye gufunga ku mpande zombi nongere mfunge no hasi. Hejuru ndabona bitari buze kureshya neza, ariko kugira ngo umwenda udapfa ubusa hari ukuntu wenda ushobora kudubuza nka papuro ino ukagenda uyipfusha ubusa kandi irahenda. Buri kintu cyose rigakira gihenda, bifite amafaranga uba utanga kugira ukibone. Niyo yaba atari amafaranga ariko nta kintu cyoroha kibaho, buri kintu cyose n'igiciro cyacyo.
rero urogerageza basi ari andaza kuza kuhunga hejuru ariko buri akantu gato aho kugira ngo nyifushe ubusa ibimba ndi gukora si uko mbabuze papurine yo kuba nadobuza umwenda ku buryo wakwiraho neza ahubwo mba ngira ngo nawe mu gihe byakubayeho ujye umenya ukuntu ubuyeranje nawe ubwawe utabihombiyemo ubwo uko ugenda upfusha ubusa umwenda uzi ko ariko uba uri guhomba yuko uruvuga ati kano gapapurine nta kibazo kano nta kibazo biriya byose uri kwihombesha kubera ko uri kugenda nyine upfusha ibikoresho ubusa kandi uba washoye amafaranga yo kugira ngo ubigure kandi ushakamo inyungu ndetse hari uwifuza kuba yarangura ngo nahombe byose ugomba kubibyaza umusaruro nkunga ya Universe Made in Rwanda TV ukore subscribe nizere ko wakoze subscribe rwose buri gihe ndayibabwira dore nimero yanjye ngiyo hasi nyandikira kuri WhatsApp mbwire gushyira muri group kandi hari abantu bakora subscribe ugasanga ndayimubwiye yarayikoze n'ubundi akongera akayikora subscribe nta muntu uyikora inshuro irenze imwe uyikora inshuro imwe yonyine iyikoze bwa kabiri itivaho kandi ivuyeho ugaragara nk'umuntu utayayikoze rero nubwo uba ubona wenda ubona mfite abantu benshi bankurikirana wenda wenda ntabwo bari aba benshi cyane ariko n'ubundi bazaba benshi cyane kurushaho hari ubona akabona ni benshi wenda nanjye ndafite wenda mfite intego ati ndashaka abantu wenda nazankurikirana urugero wenda nk'ibihumbi nk'ijana ibihumbi magana na miliyoni bankurikirana ngaho ugasanga ndacyafite bakeya mvuga ati uko byamera kose ndabiyongera kimwe n'uko hari n'umuntu wambona akavuga ati aba bantu bose ni benshi cyane ntabwo birumvikana bitera ariko niyo mpamvu rero uko byamera kose nzajya nkugura kuri subscribe naba nsohoye episode y'ijana naba nsohoye season y'ijana naba nsohoye iyi moderi nkubwiye ngo kura subscribe nimba utarayikora uyikore ibyo niko bigenda biza gahoro gahoro ntabwo ibintu byose bizira rimwe iyo umaze kudobora rero biriya biba birengaho urabikata erega n'aka gapapurine mba nk'uyu wambwira kubura akagira umumaro ese wageze ngo ntiwajya kudobora akantu nk'aka ari akantu ko konga hejuru nibiba ngombwa yuko tukongaho twakongaho na kariya kandi na kuko kakaza kuza gusigara niyo mpamvu nkubwira ati buri kintu cyose kigira umumaro wacyo abantu munshimira rwose mukomeje rwose mukomereza aho ngaho murimo muramfasha cyane ariko uzi iyo umuntu akoze nk'ikintu runaka ukabona abantu bari kuvuga ati rwose ibi ni byo twari dukeneye cyane komereza ukabona n'undi muntu nawe mvamo muri kunyera kuraje buriya rero biba ari byiza kubera ko iyo ukora ibintu abantu bakabyishimira nawe ugira imbaraga baba bari kugutera kuraje uzi ko ubungubu muri imwe mwatumye mfata umwanzuro wo kuzambahereza episode ebyiri ebyiri buri munsi kuko episode imwe nshobora kuyisohora wenda iri somo rifite ama episode menshi ugasanga bimaze igihe kinini ariko kubera ukuntu muba mufite kuraje yo kwiga ndavuga ati nanjye rero episode ebyiri ebyiri buri munsi hari n'igihe kizagera nkajya mbana n'eshandirika cyangwa se nkavuga ati zose nsohoye rimwe ureba imwe ebyiri eshatu enye imwe ntiyange ujye ku yindi icyo gihe nacyo kizagera ariko bitewe wenda umwanya ufata umuntu ari gusobanura gutegura amashusho ibiki n'ibiki bigenda biza gahoro gahoro ntabwo byose bizira rimwe reka kugira ubone video imeze gukira nk'amajwi amashusho utuntu twose ku murongo uzi buriya biba byafashe urugendo rurerure ntabwo ari ukugenda ngo ufate amashusho gutyo gusa uhite gusohora urabanza ukayatunganya neza ukayashyira muri sisiteme kugira ngo uze kuza kubona ibintu bisobanutse ndetse na biriya bintu rwize kukwandika ibipimo ukabona byanditse no hasi turiya ni utundi tuntu umuntu aba yongeramo kugira ngo byose bigufashe iki ni igipande rero cya gatatu tugiye kudobora ik'imbere kwa kirangije ik'inyuma kimwe kirarangiye iki ni iki n'ik'inyuma cya kabiri kandi nkubwira ati kudobora wenda ni ibintu byoroshye kuri bamwe na bamwe ariko kudobora bisa n'ibirangije episode ikurikiraho ariyo ya gatatu turaba dutangiye sasa rero turahindura dutere ipasi dutere ama epensi epensi abantu benshi sinzi impamvu zibagora ngerageza kuzisobanura ejo bundi ndabigishije dekupe abantu mukora amatisi ugasanga amasomo epensi zisanzwe ntabwo biriya bintu ari byo uzi ko n'iyi myenda isanzwe nayo iyi ngiyi y'ibitenge uri kureba hano nawe hari igihe ushyiramo dekupe rero niyo mpamvu nimba utaramenya dekupe jya kureba wandikemo ngo uko bakora ipensi za dekupe rero tubona videwo nakoze kuri ipensi za dekupe kandi nzi neza ko nuyireba uri bumare kuyireba wazifashe neza uba ugomba kumenya ngo nimba ari agatise shyiramo utudekupe tuba dusa neza nizere ko utari bukikore episode iri bukurikire iyi ngiyi
kandi episode byire byire buri munsi. Uyu munsi mbahaye umwe kubera akabazo kwabayeho ariko kacyemutse. Ndino nzambaye zo byire byire kuzageza isomo tuyirangije. Nuno mvugira ngo Reverse Method Rwanda TV reka tuzabonane kuri season no mundi yakenera kuri episode ya gatatu. Muri yangana hano handitseho mu barutari ariko ndasa kuhindura. Ndivuga ngo ni episode ya gatatu. Dukomeza iri somo ryacu. Wakoze cyane kunkurikirana kandi ndabakunda cyane kandi nkubwira ngo ibyiza biracyase. Umenye neza ko wakoze subscribe reka tuzabonane muri episode ya gatatu ntuzacikwe tuziga ibintu byinshi. Kandi tuguhaye ikaze kuri Reverse Method Rwanda TV dukora ibintu byinshi byiza kandi bitandukanye turasifura bebroke amariba ya modeli zose kandi zigezweho si byo gusa n'amakasi turakora n'imyenda y'abagabo n'imyenda y'ubudodo kandi kindi tunigisha online modeli zose mwambwira ati ngwino hano kuri Reverse Method Rwanda TV ukore subscribe ubone na byinshi byiza kandi bigezweho turabakunda cyane.